Are you ready? Ese ni byinshi bingana iki waba waraciyemo? Ese ni byinshi bingana gute washobora gukora? Ese ni igihe kingana gute ushobora gutegereza? Ese ni benshi bangana iki baba barakubwiye nabi? Ni benshi bangana iki se baba baraguciye intege? Ni akazi kangana gute se waba warakoze gasuzuguritse kuri wowe, kitwa ko gaciriritse? Ese ni byinshi bingana gute waba uzi? Ni byinshi bingana gute se waba warabonye? Nk'ibisanzwe, nguhaye ikaze kuri Ndabaze TV muri Try Again y'uyu munsi. Ni njye Mugabo w'Indekwe Regis, nubishaka unyite Mr Muhanzi. Nishimira kuba mpurira nawe hano kuri Ndabaze TV. Kuba warakanze subscribe ni iby'agaciro gakomeye cyane, ariko niba utari wayikanda, ni nacyo gihe ngo ukande subscribe, ukande like niba wabikunze, umpe igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo, ndetse byanga bikunda niba hari icyo wumvishemo ukagira icyo ukunda, birashoboka ko n'inshuti zawe zagira ibyo zikunda muri ibi. Try again. Brothers and sisters, fathers and mothers, listen. Icyo gihe ngo munyumve neza, tuganire dusase inzobe. Birashoboka byinshi koko wumvishe ko byakubabaje. Ni benshi koko bakubwiye ibiguca intege, bakakubwira ko ibyo ukora byose uba umeze nk'aho utazi ibyo urimo, ngo ntabwo uba wateguye. Bati: "Se shaho ubundi urashaka ngo kuba umunyamakuru, urashaka ngo kuba umuhanzi, ngo harya ngo uhora urota nawe ngo kuzakora ku kibuga cy'indege, ngo ushaka kuzajya mu ndege, ngo ukajya hanze y'igihugu, ukagira pasiporo." Ntibaze ko iwanyu no mu bisekuru by'iwanyu ko umuntu wageze kure yaba yaraguze igare gusa. Wowe urashaka kugura imodoka V8 ya miliyoni 130. Ushobora kuba urota nabi inzozi zawe kabisa. Ushobora kuba umeze nka wa wundi wigereza ibuye, ka gasimba ntagarutseho. Brother, sister, father and mother, munyumve neza, nta kidashoboka ukiri muri iyi si ya Rurema. Iyo wamaze kumenya icyo ushaka, iyo wamaze guhitamo, iyo wamaze kwiyemeza, iyo wamaze gukura amaboko mu mufuka, iyo wamaze gushishoza, gutekereza, ugatera intambwe, ugatangira, si finish, byose biba birangiye. Ibyo bitekerezo biguca intege, iyo famille bakwereka ko aho wavuye ari abakene, abo babyeyi bakubwira yuko ntacyo bamariye, nta n'icyo umaze, it's finish. Shyiraho akadomo uyu munsi, vuga ngo birarangiye. Ba wowe, menya icyo ushaka, menya umutima wawe, imenye ubwawe, iyemeze, uhitemo, ubundi ushakishe, shaka inshuti nshyashya. Hari umuhanga wavuze ngo mu bakire icyenda nuramuka umenyanye nabo mu mwaka umwe, byanga bikunda undi mwaka uzaba uri umukire wa 10. Shaka inshuti ubane nazo, umenye ngo izi nshuti zizangeza hehe. Munyumve neza, nushaka inshuti zigukonsoma kuruta uko uzikonsoma, aha birumvikana nyine uzajya hasi, kuko byinshi ufite bazabitwara wowe usigare iheru heru. Ariko nushaka inshuti nyinshi uzakonsoma kuruta uko zizagukonsoma, byumvikane ko ibyo uzazikonsoma bizakuzamura. It's okay. So rero, guhera uyu munsi ntihazagire umuntu wongera kukubwira ngo uraciriritse, ngo ntacyo umaze, ibyo wiyemeza ntibishoboka, ngo icyo ushaka kuba ngo ntabwo. Gute se? Ntabwo ari Imana, si perezida w'igihugu, ntabwo sinzi. Uyu munsi vuga ngo try again, never give up. Ntukave ku bintu uko ubonye, pfa kuba wowe wamaze guhitamo. Gusa ntuzigere wemera ko amahitamo aguhitamo, ahubwo wowe uzemere yuko uhitamo amahitamo. Guhera uyu munsi tangira umenye ko ukwiye guhitamo, ntabwo ukwiye guhitwamo. Nuha amahirwe ko amahitamo aguhitamo. bizaba bibaye ikibazo. Ariko wowe nufata umwanya ugahitamo amahitamo, bizaba bibaye igisubizo, kuko iyo uhisemo, uhitamo ibyo ushaka, watekereje, ukeneye, biri ngombwa. Ariko iyo biguhisemo, biguhitamo kuko bigushaka. Yes, ni Try Again. Ndagusabye ukande subscribe, dukomeze tubane hano nk'ibisanzwe. Njye wumva nitwa Mugabo w'Indekwe Regis, nubishaka unyite Mr Muhanzi. Aha duhurira umunsi ku wundi ni kuri Ndabaze TV. Mbasaba imbabazi ko nari maze iminsi ntashyiraho Try Again. Ndongera mbabwira nti Try Again ni buri minsi 2, iminsi 2 ishira uhita ubona Try Again nshyashya. Gusabye ibitekerezo byawe muri comment, gusabye inkunga yawe, support imwe gusa nkeneye. My friends, sisters and brothers, fathers and mothers, support for me, subscribe, like, share, comment. Thank you.